Yes, mfite abavandimwe ndabasuhuje, mwaramutse cyangwa se mwiriwe bitewe n'aho muherereye. Ndabatumira muri live recording cyangwa se igitaramo cyo gusohora indirimbo kizaba ku itariki 13 z'uku kwezi kwa karindwi, ku wundi wa gatandatu. N'indirimbo zine tuzakora, indirimbo yitwa Umuragwa Araje, Majina ya Mungu, iyindi yitwa Ndamahoro. Indirimbo nziza, indirimbo zivuga ku butumwa bwiza. Ndabatumiye mwese aho muri hose, abari hafi muzaze kwinjira n'ubuntu, abari kure namwe turabatumiye mushobora kudushigikira aho muri hose mu masengesho, mukifatikanya natwe, kuko ni igikorwa kigoye kirimo intambara nyinshi z'umwami Satani ntabayifuza ko dukora ibikorwa byiza. Hanyuma icyo Imana yagushyira ku mutima wadusapotinga, kuko bisaba ibintu byinshi. Inamba yanjye twavugana kuri WhatsApp cyangwa se ugashyira kuri Mobile Money, Imana yagumisha, ni 0781638842. Iyo niyo namba yanjye. Hanyuma mugashyigikira umurimo w'Imana. Ndabizi kuko mudukunda muri benshi, mudufollowinga muri ahantu hatandukanye, bari ku mugabane wa Amerika, Europe n'ahandi hose, mu Rwanda, muri Kenya, Uganda, Burundi, Congo n'ahandi henshi ndashobora kuvuga. Imana ibahe umugisha cyane, ndabakunda. Amazina murayazi, ni Mvuye Kure John Official, nayo izina ry'akazi. Nabigituye mu ihema muyibera muri twe umunsiku turagendana iyo mana iyo turi kumwe, ijuru ni intebe yayo cyane. Ndabakunda, ndumva natarama, ndumva mfite ibyishimo byinshi, ndumva mfite umunezero mwinshi mu mutima wanjye. Thank you.
Intego nziza ni album yanje ya mbere nagize ishurirwa nibuka umugambi w'Imana ku buzima bwanje so indi mivuga ngo wamanutse uva mu ijoro uza mu isi y'abagome ku bwanje gacuraga gasirimba gatoya gakunga gatoya bakunzi b'umugunga nabo turasogongeze gatoya